Hello guys, nitwa Papa Jiko Mango mumuya udi official na mwenye Madrid Rwanda Mr. Bushinwa Papa Chibga ino mas TV bageza ibiganiro bigiye bitandukanye niho hantu tujye kujya dukorera amasho nk'aya ngaya icyo bita Showlax turebe ukuntu abantu bazajya babyakira ukuntu abantu bazajya babifata ese iyo turi kugendana ira myenda nihene turi mu muhanda abantu mu byakira gute mu bibona gute ese bizabamarira iki muri rusange nuko kugira ngo tubereze amasho kugira ngo mubashe kuruhuka mu mutwe nibyo bintu twabihimbiye murabona ko uri yari umuderi mwiza cyane twagize gahunda kugira ngo tukore tukorera abanyarwanda muri rusange turabakunda cyane uyu munsi rero twabigerageje twabikoze twabonye abantu mu muhanda ukuntu batwishimiye muzajya mugenda mubibona ubutaha noneho muzatubwira ahantu muri comment tuzajya tujya mu gace tuzajya tujyamo tukabikorerayo kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza every day tukubasho icyo nababwira kora subscribe ubundi ibindi uzabishinja imana Yeah.
Rugambari rimukomeza muzamuka pakati za ruguru mu Rugambari. Shanusha kufunja babu yabonetse. Babu. Yabonetse ariko.